Amakuru ni meza. Noneho mwifuje kumenya uburyo hatangiye kamera. Noneho umuhanuzi twari turi kumwe yavuye Baraka aho twari duhungiye, Imana iramubwira ngo ajye i Tobora, ngo ashyike i Tobora hamara igice cy'umwaka. Tuhageze igice cy'umwaka, Imana imubwira ngo aje i Kabera. Baroye i Kabera, nibwo batangiye i Kabera. Hari mu mwaka wa 70. 40. Abari bagize uwo murimo bari bawufatikanije ni Yohana Kashaje, ni Donati Ruraca, ni Benwa Sango. Noneho baje i Kabera batangira, niho niho Imana yafunguriye imirimo y'abantu kuza baza baturutse impande zose. Abantu barahayoboka ku bwinshi. Bakaza baturutse Bakaza baturutse, abaturukaga mu Rwanda, abaturukaga i Burundi, abaturukaga muri Congo. Hayobokwa n'abantu mu buryo bwinshi, n'abava ruguru mu bihugu byo ku Ndondo za Minembwe. Abo nibo bantu bahazaga, kandi byatangiye bisa n'ibigoranye, ariko Imana iza gukora umurimo. Abantu batangira gukorera umurimo w'Imana, batangira guhinga imirima myinshi yo gufasha abo bantu bose bahabaga. Ni mu buryo bw'ibitangaza by'Imana, ntibyari gushoboka kuko hazaga haba abantu barenga 100 biyegerezwaga buri munsi, buri munsi, buri munsi. Ariko Imana ikora ibitangaza by'uburyo bwo kwiyegerezwa, haboneka ibyo kurya byo kubiyegereza. Barabagaburiraga bagahaga bakabisiga, ndetse batangira kubaka amazu y'uburyo y'aho bakirira abashyitsi. Hubakwa amazu atari make menshi. Twasanze ari ahantu hasa n'ahacoceye, hari inyuma y'ahandi, ariko Imana irahazamura kabisa. Imirimo yahakorerwaga yonyine yarangaga kuko wari umurimo w'Imana ubugufi n'ubutumwa. Ni bande bahageze ba mbere i Kabera mu Banyamurenge? Byose. Ni bande bahageze i Kabera bwa mbere? Abahageze mbere mu bwoko bwacu ni abo ngabo nyine. Bande? Ni Yohana, twari kumwe naje, ariko ubwo nari nkiri umusore. Yohana nde? Kashaje. Twebwe twari tukiri nk'abana batarashaka. Nabo nibo bahageze namusaga Matara, ariko Matara yabaga ruguru ku misozi, yazaga kutureba no kudusura, ariko agasubira ruguru. Niwe wabaga mu bintu. Bararobaga kandi bigafasha abantu, bigafasha babashitsi, ibindi bikagura ibintu nyine byo kuma guteza imbere ishenga n'amato. Nuko ibyo bintu biba by'ingirakamaro mu murimo nyine bakoraga. Injanga bagurana, indagara bavanagamo cyangwa injanga zajaga he? Zari zo gufasha abantu, abashitsi bahazaga. Hazaga abashitsi mu buryo bwinshi barenze 100. Zarabafashaga, zari imboga, ubundi zikagurishwa, bigafasha abantu. Hari bamwe bazaga nta myenda, hari abandi bazaga ari abarwayi. Ibyo byose byarabafashaga. Zakoraga ibintu byo gufasha mu murimo gusa, nta kindi byakoraga. Abanyamahanga babasuraga cyangwa babagendereraga i Kabera, niki cyabatunguraga? Niki bahabonaga kidasanzwe? Baturutse za Tanzania no mu yandi mahanga wibuka? Bafashwaga no kumva ibyo bigisha. Bazaga akabaho yama babwira. Benshi bazaga bafite n'ibibazo byo kubaza, ariko bya bibazo washika akama bibasubiza bataratangira kubibaza. Yamenyaga abantu bose uko baje, akamenya uko baje, akamenya n'uko bameze, byose akabibabwira. Bahura n'ijambo ry'Imana bagafashwa, bakagenda bahaye batangara. Batangazwa n'ibyo ndi yababwiye. Batangazwa n'ibyo umuhanuzi yababwiye. Inde? Mariyamu Kinyamarugo. Ngo ikabera habaga igitaramo kidasanzwe. Habaga igitaramo kidasanzwe cya buri munsi, nta joro na rimwe ryacaga hatabaye igitaramo. Wakwibuka indirimbo mwaririmbaga muri ico gitaramo? Nyinshi. Nimba imwe wibuka watubwira. Mbese urukundo rw'Imana yacu twarugereranya n'iki? Nituririmbire urukundo. Eh? Mbese urukundo rw'Imana yacu wagereranywa n'iki? Ijuru n'isi baruririmbe kugeza iteka ryose. Izo ni zimwe mu ndirimbo mwaririmba? Izo ni zimwe, ariko indirimbo zari nyinshi. Muze, turashaka ko tubwira igitaramo caberaga ikabera, ngo habaga igitaramo kidasanzwe. Habaga igitaramo cya buri munsi, haba n'ubwo hoguye imvura, igihe ihitira hose cyarabaga, haba n'ubwo yogeza mu isazire y'imvura yahita, kwari uguhita bakagitangira. Kigakorwa n'abandi? Kigakorwa, hari abantu bagikoraga basaga n'aho ari nk'abo bacishingiye, nka ba Samusoni Gashidi, nka ba Sidori, nka ba Sharilote. Ni abantu bakundaga kugitaramisha cyane. Cyahuzaga abandi n'abandi? Cyahuzaga abantu bose bari harya bose, abaje ari abanyamoko tudasanga ururimi, ariko bose bagiteraniragamo, ari abavuye mu Rwanda, ari abavuye i Bukavu, ari abavuye i Burundi, ari abavuye mu Minembwe, wabaga ku mukutano bose barateranaga. None se ico ko mutari muzi ururimi, indirimbo zabahuzaga zari zihe? Indirimbo nizo nyine zaririmbwaga kandi zo gushimisha na wokovu y'igiswahili zarabahuzaga bakaziririmba. Watubwira nk'indirimbo imwe y'ikibembe mwaririmbaga cyangwa yo mu gushimisha? Indirimbo zo mu gushima, urabona maze kusaza se. Iyo mwaririmbaga. Sinabyibuka. Imwe mwaririmbaga muri ico gitaramo. Baririmbaga indirimbo nyinshi, mbese mubona ko bizamera gute? Iririmbo twumve. Siko mubona bizamera bite, Yesu umwami natwakira hamwe n'abamarayika bera badukumbuye, tuzishima twese kandi tunezerwe, isezerano risohoye, nuko tuzicarana nawe ku ntebe y'ubwami. Muzehe, ndumva cyari igitaramo kidasanzwe. Rwose rwose. Rwose. Ariko ngo hari abantu bataga imirimo yabo bakaza kuba ikabera barataye imirimo yabo. Ye. Hari benshi bari bazaga bitahinde kubera kuryoherwa n'ibyo bahasanze, utuzi bakama badusiga bakama bagenda. N'ubu nibo barangirije, bamwe baradusize, hari abariko baja kuba ndetse kuba abakozi muri leta, nka bari barangije amashuri, nka ba Tito Ruganza, bama babita. Hari abataye amashuri bazi kabera. Bari barangije primaire. Kandi n'umugore. N'abarangije za segonderi. Bakamasiga babitse ivyeti. Kubera umurimo w'ikabera. Kubera umurimo w'ikabera banja kuba barovyi. Ni izihe mbaraga zabaga ikabera zatumaga abantu bamwe bata amashuri bagata imirimo bakora bakaza kuhaba? N'imbaraga nyine zitangwa ziva ku Mana. Nk'abantu bari bavuye i Rwanda, za Burundi na za Tanzania, iyo bahageraga bababwiraga gute? Bavugaga ibitangaza vy'Imana bahaboneye. Ubwire nka bamwe. Haje abagabo babiri, Sazo Rwimo niwe wari perezida w'u Rwanda, na Kapitura niwe Yari yatsinze. Yari yatsimbuye. Barahaje kubera kuryoherwa no kumva ibintu ko ari iby'Imana. Bama bazamuka baravuga ngo reka bagende banyura n'aho ababanye n'uyu murimo, ngo nabo barebe uko bameze. Barazamuka, bararenga mu Bibogobogo, bararenga mu Minembwe, bahereza indondo yose, barahuruka baza gutubukira, batibukira, bashitse ku ndondo babona kumanuka. Kandi abo ngabo nibo bagiye bavuga ibitangaza, bakazababaza batese ni gute, bakaza bashika mu mwiteraniro bakabaza ngo abatarashika ikabera nibarengeza amaboko, barengeza bagatangara, bata abantu bobana n'Imana mu miganda y'inzu, timuje kureba ibitangaza by'Imana Imana yakoze. Abo bari abantu b'abanyabwenge bahanitse, bagiye babyigisha abantu, kandi urugenzi rwabo barahavuye haguduka abantu benshi basa n'abikaze, basa n'ababakanguye, baza kureba iby'Imana yakoze hariya ikabera mu murimo w'Imana. Nuko umurimo urakomeje ikabera. Umurimo urakomeza, n'abandi batangira kuza, ndetse yigeze no kujya kubibwira, bigeze no kujya kubibwira haba na Ruhigita ibitangaza baboneye ikabera. Muze watubwira uburyo uriya murimo w'ikabera hashize Imana yari yarabahashize hari ikabera, igihe kiragera haza gushira, murahava, n'ubu mukihari. Ni gute umurimo w'ikabera washize hari? Yebe, noneho habaye yazaga agenda, yagenda bagakinga. Ukamuvuga amazina. Umuhanuzi yaragendaga bagakinga urugi n'idirisha, noneho akazarikingura agarutse. Bazaga, yazaga kugenda bakamwerekeza ku idirisha, noneho yagaruka agakuraho ikari bakamenya ko yaje. Noneho agarutse, noneho abo ahamagara abantu, agobeza umuntu ati ngwino hano. Araza aramubwira ngo agende ahamagara abantu bose batuye aho baze binjire, ababwire amakuru, ati kandi azanye amakuru atameze neza. Uwo ni umuhanuzi Mariyamu Kinyamaruru. Noneho barinjira abantu mu nzu baruzura, arababwira ngo amakuru azanye si meza, Imana iramubwiye ngo umurimo wari uriho hano ikabera urarangiye kuva none, kuko ngo ibitangaza yakoze mu bihugu nta handi yakoze ibitangaza bingana n'ibyo yakoze hariya muri kiriya gihugu, atari ko abantu ntibabifashe uko nabibahaye. Ati none Imana iravuze ngo birarangiye kuva none, umurimo urarangiye, kandi uburyo bwo kurangiza kwanyu Imana kubatabara kugira ngo ije kubaruhura umwanya urabaye, mwitegure mugende mwitunganye, mugende mwitunganye, mugiye kunyura mu nzira y'inkota. Nuko barabaza batese nta bundi buryo ntitwohunga bonyine? Batese turahungira hehe? Turahunga duhunge aho Imana imaze kuvuga, aho idutegurije ngo niyo nzira ituboneye, dusubire tuyihunge? Ahagurutse umuntu ngo nahaguruka abasengera, abasabire Imana ibamara ubwoba. Umuntu arahaguruka arasenga, abasabira kugira ngo Imana ibamare ubwoba. Noneho bama basohoka bajya mu rusengero, bama baje kuguma kwitunganya no kuririmba, ngo hama hururuka wa musho imbaraga nyinshi. Nuko bama barara iryo joro ari ukwitunganya, bahaye basenga, buracya no hanze ngo buze gucya, imodoka ziva ibaraka iraza, yama itangira gusomba abantu, yinjiza abantu. Ubwo hari hamaze kugenda, bari bamaze gufata Rukinisha, yari nka shefu warebaga Biyogogo, n'uwundi ni Christophe, babajyanye bari bafashe Rukinisha. Sinibutse Christophe niba bari bajyanye nabo. Nuko abandi baza gushorerwa ubwo nyine bahaye basegwa bose, kugeza Mariyamu niwe bajyanye inyuma. Mariyamu nyamara umuhanuzi niwe bajyanye inyuma, abasanga Baraka. Bamaze gushika Baraka, baburiza iboti, iboti irabajyana ngo ize gushika muri Tanganyika hagati, yanga kugenda iboti. Baragaragaza uburyo bwose, irananirana. Bayikobanura bayirozi Baraka ikaka, bayikobanura bayirozi Buvira ikanga. Bararoha basubira Baraka. Neza barahuruka neza umusenyi. Bamaze gushika aho ngaho, Yohana arahaguruka aravuga ati: "Yemwe, mureke dusenga Imana ikingure inzira tugende, dusenga Imana itukingurire inzira tugende." Nuko barasenga, basaba Imana kugira ngo ibakingurire inzira iyo kugenda. Nuko ngo base yabote. Bamaze gusenga, iboti iraka yameza directement, irabahurutsa hano kuri Karungu, i Karungu Biporo. Nuko aho niho babaye nk'abaruhukira, baza kuzana rukinisho ba kera bari rukinisho n'amahota bari hano kera, barashitse hano i Buvira, babohewe hano, barabazana babahuza n'ababo. Imodoka iragenda, baze gushika mu Kamanyura, barabasobanura, abagabo n'abahungu babasiga mu Kamanyura, niho barangirije. Hajabuka abagore n'abana, abaribo bambuka hakurya. Nuko nibwo byagenze. Ni bande bavuye Kamanyura wibuka? Abagabo bose uhereye Yohana Kashaje, ba Samusoni Gashindi, ba Tito Ruganza, ba Tito Bamubera, ba Mudeke, ba Kajonga, ba Muringa n'abandi benshi, abantu benshi. Aho niho barangirije. Kamanyura. Mu Kamanyura kuri Rusizi. Bariko bashirije umuntu bagategura mu maso ba aho ngaho bashitse, baza bavuga baho kuko haba ngo icyumweru cyose cyashize ngo indirimbo yayo iririmbirwa mu kirere, abantu bakaza baroha barayihunga, bahunga amajwi y'indirimbo. Ivyo ni ukuri, hari abantu babihamije. Umuhanuzi yasa yiwe. Umuhanuzi baramwambutsa hakurya, bashize mu Kamanyura, ndetse ngo bamutera n'umugeri, yagiye hamwe n'amaraso, afite amaraso yirabuka, barajabuka hakurya mu Bugarama. Noneho era ngo basi sinibuka ko baraharaye, ngo buce ab'Icyangugu baza kubajyana, ngo bashike Icyangugu, abaturutse Igitarama baraza barabajyana, ngo bashike Igitarama. Uwo munsi muri iryo joro niryo yahamagawe, mwaragenda, ariko agenda yabimenye. Hari ijambo yazaga avuga, waza kumubaza ngo amakuru, akavuga ngo ntayo, ngo Imurenge.com, imurenge.com.